uzukuri dufite ikibazo Kongo, Kongo ifite ikibazo gikomeye kuba ifite abantu barize bize ariko bakakabamwe abanyabwenge buke bwo kwanaliza ibintu. Nimba igihugu gifite ubuyobozi bw'abantu bangana kuriya bashobora kuba bafite ya mitekerezo iriya uriya mugabo nta nubwo ari bitakwira wa president Syria ni nani ni witwa nde uriya uwo muri North Kivu yitwa nde wa ariho president avuga yuko bashaka komeka minembwe bashaka kuyomeka ku Rwanda muri wowe uri umuntu wo muri Kivu uri umushi mu myumvire yawe wumva mu byukuri utekereje wanalize wumva komine minembwe ari komine uko ingana ishobora kuba annexe ku Rwanda uzahiri iyo bishize mu mitekereza umvi ibyo bintu bishoboka reka ngo analize urumva ngamaye umuntu umwe papa wisdom wa packing dom kuko ngiye kuba bize ho gatoya ndinda gatarangiza wenda subize. Ok, reka nguwe analizo kwa tuwe analiza, kumva, nabanya politiki bose, baba vuga yuko. Kubera yuko abatutsi bafashe ubutegetsi mu Rwanda, urumva, bakavanamo abahutu, urumva, noneho bafite ideoloji ivuga yuko ntabwo bashaka gusangira ikindi gihugu, natwe tukamenyekana, tukavuga ko Banyamurenge, twebwe twari tuzi yuko ari abakongomani. Habayeho ibibazo hagati y'Abanyamurenge n'Abafureru kuva kera ariko barabanaga kugira ngo bajye kwiyungana FPR niki cyari kihishe inyuma yo kugira ngo abantu bave mu misozi y'Umurenge bajye kwiyungana FPR urumva izo zanabiri none tukahita tukonkuriwa yuko ni ukuvuga yuko barashaka yuko nabo babaha icyabo gihugu kituwemo n'abatutsi gusa batavanze n'andi moko kandi nicyo gituma badashaka no kumvira iyo tubahaye inama dukunda ikibazo cyakemuka bakanga uko ikibazo cyakemuka kuko twebwe nk'abashyi n'abafureru n'ababembe nta bintu by'intambara dukeneye iterambere uko niko reka ngusubize ugarantise kandi ngusabe yuko nimba muzukuri ufite umuntu utekereza neza iyo plani ntayiriho ntinashoboka kuko komine minembwe ahiri n'u Rwanda aho ruri ntabwo wanekishe Bukavu ntiwanekishe Kamanyura ntiwanekishe Uvira wanekishe komine iri hagati entite aka komine gato mu gihugu kari hagati mu gihugu simbolo ni hagati aho karurazi mu birometero birenze 100 ukane ufashe iyo komini uyanekishije ku gihugu kindi ni ibintu bidafite sense ku muntu utekereza nimba ari uko mwiyumvira n'ubwoba nizabe nakubwiye complexe hari ntimwanarize ikintu mushire mu gaciro murebe histoire y'igihugu murebe uko igihugu kingana murebe aho hantu hari siwe hehe mu gihugu nibura muze kugira iyo conclusion uri kuvuga mubona uko ibyo bintu bishoboka nta hantu kuri iyi si ndigera numva yuko ushobora gufata akantu kagace ka metero kilometero bingahe ukakanekisa ku kindi gihugu bibaye nka wa murundi wigeze gutanga igitekerezo aravuga ngo kuri BBC avuga ngo ibibazo byabaye mu Burundi ngo igisubizo abona nuko ngo u Burundi bwaba annexe kuri Amerika ngo ikaba intara ya Amerika se iyo ni niyo mitekereze muba mufite icyambere idashoboka icyakabiri abo muyitirira nta iyo migambi bafite icyo bakeneye ni sekirite kimwe n'abandi baturage bose ariko kubera ubwoba iriya complexe mufite ndetse ikagira no mu bayobozi mugatangira kwanaliza ibintu bitabaho bitanashoboka mukumba yuko biri rero reka mbungane reka ntunganireho Kingdom gatoya bareke hanyuma njye n'ubundi ngiye kugenda hari ikibazo gikomeye twigirira tukaza wambabare ngasubiza bareke muri gusubiza uramusubiza reka ngiye kugenda n'izo mpawe ngiye kugenda bro ihangane ni minota ibiri ndahita ngiye nakoresha umuntu mugende ndahita ngenda rwose ihangane mufunze mike wihangane
izani jaka fatumanyi mkwa wawo tukwara gani kupa karareka ahubwo ikibazo nuko wanga konsubiko mvuga nicyo turi gupfa na umwanya wo ntawo natwaye cyose grave ikiriho kandi tuganira n'abantu biyita abatari oya bufunze mwanya sane zake na fatu mwanya n'ikibazo baleke ihangana zravumera mbabarira mbabasubize baleke baleke yavuze ngo FPR ngo yafashe ngo abanyamurenge ngo mbafite ngo gahunda yo gufata ngo konko bakaba ngabategeka none mbwira Kabila muzehe hari yari umunyabyinshi yari umusinzira yari umudahurwa yari umusinzi amenya umurara w'abanyamurenge Kabila muzehe barangije abanyamurenge b'ibipfu batagira ubwenge bemera ko Kabila yo kuba perezida kandi bashaka gufata igihugu unyumve baleke sinzi uzo kuzakugira uzo kuzaku ku ndakumva ndakumva nda ikindi kibazo cya kabiri musubiza niba abanyamurenge komine y'abanyamurenge idatema andi moko harya mwebwe ikaziba habaye abafurero n'ababembe ikaziba wowe umushyiriyo ikaziba ababa kubera ko abanyamurenge bavuze ngo abanyamurenge ngo batura muri Minembwe nta bundi bwoko buriho witamba ko ngo biyumva ko bonyine bagomba guturayo nonse mwebwe ikaziba habayo ababembe n'abangala n'abakini baza guturayo ku ngufu cyangwa ni komine yanyu mukumva ko namwe muri aho ngaho nyine it's okay muri mu gihugu kandi mwebwe yibaza nta nubwo umwe muri annexe ku Burundi cyangwa ku Rwanda muri annexe kuri Congo ariko Minembwe Kaziba ndabizi ko ariyo iri hafi Kaziba iri hafi y'u Rwanda kurusha Minembwe sibyo hanyuma ugahita wumva ngo Minembwe niyo yahita yiannexa ku Rwanda kurusha my friend ntabwo abanyamurenge bose yihanganye abanyamurenge ntabwo bari annexe ku Rwanda urumva kurusha abashi niba u Rwanda niba bajya bafata u Rwanda bakarushinja ko rukorana na M23 perezida wa M23 ni umushi wari ukwiriye wabwiwe kuba annexe ku Rwanda kurusha ko umunyamurenge aba annexe ku Rwanda wowe baleke kubera ko mwene wanyu niwe uri annexe ku Rwanda kurusha abanyamurenge ubu ngubu nta mutwe w'abanyamurenge uzwi kurusha uw'abashi uri annexe ku Rwanda ariko iyo ubonye abanyamurenge ukabona ziravumera kubera ko we ari umufana w'u Rwanda kundi u Rwanda bitewe n'amahoro habonera kurusha yewe uko nyabonera muri Congo uhita wumva ko abanyamurenge bose ari baziravumera njyewe ntabwo ndi umufana wa M23 ubyumve neza njye ndi umufana wa DRC ubyumve neza ndi umufana wa FARDC ntabwo ndi umufana wa UDPS ariko ntabwo navuga ngo mfite ngo amahoro ngo muri Congo ngo 100% kubera ko ziravumera afana M23 nawe ntabwo uri umufana wa M23 kandi uri umushi kandi perezida M23 ni umushi ubyumve neza ntabwo ufana M23 kandi perezida wa M23 ari umushi nk'uko njye na ziravumera tudahuje icyama kimwe ziravumera ni umufana w'icyama ahuje na n'undi mukongomane bita ngo niwe perezida wa M23 ariko iyo ubonye abanyamurenge akoze ikibazo kibaho n'iki ntabwo mureba dabor ubwenge bw'umuntu cyangwa ngo murebe ngo se umuntu yagiye gufana tupuise amazembe cyangwa mutema pembe ama ekipe muhita mureba izuru munangalia agapua mbele ya kuangalia uwezo au akili ya mtu munangalia juu liko na pua zimoyo hizi pua ni zimoto ngoya ngoya nimalize bandi bagusubije batari kukubwiza ukuri yeye kukubwiza ukuri baleke unajua mimi sidanganya kimashango hawezi kamata ngo abanyamurenge ngo bazafana ngo bashe tukiyandikisha ku Rwanda barangije abanyamurenge bemera ko
kabila umunyabyinshi cyangwa umudahurwa we bajya kugira president twari kuvuga ngo turagiye numushi in fact ni wari wa kabiri toto nindaga masasu mungu nindaga yari nkuwa kabiri hakaza ba Deogratias Rugera abujya umva ngo banyamurenge bara abana b'abasirikare nk'abandi bose ntabwo aribo bari bakomeye muri ntuza muri AFDL AFDL yafite abantu nka batatu baruta abanyamurenge umunyamurenge akaba nk'uwa kane ubyumve neza ukuntu mujya muzari mvuga ngo AFDL ngo yashatse ngo barangije abanyamurenge bemera ko kweli turagiye tugiye gufata igihugu Kabila wacu umudahugwa ni ugiye kuba perezida Kabila uvuge ngo AFDL yazanywe n'abanyamurenge buriya kwe muwakila My brother, you are just simple baleke. You are not. Reka ndagusobanurira bisimo ndamuzi neza reka ngusobanurire neza cha Saint Jacques niba utabizi neza impamvu abashi batashobora gukorana n'abanyarwanda nuko mu bwami bw'u Rwanda ubwami bwabayeho mu Rwanda bwarwanye n'abashi imyaka myinshi cyane kandi umwami wa nyuma w'u Rwanda bamwikiye ku nkombo ni ukuvuga yuko mu bashi habaho adage ivuga ngo ntacyo kirenge Rwanda arali inkuba urumva Saint Jacques ntacyo kirenge Rwanda arali inkuba niba uriya bisimwa yagiye gukorana n'u Rwanda uriya bisimwa icyambere yari umujura w'umubandi wafungaga imihanda walungu yakoranaga n'icyo bitaga mudundu karanti urumva none ibandi iyo ribonye umuntu urihaye akazi rigomba kugenda gukorana n'abari abantu uzambwira abantu abandi bantu baba muri M23 atari bisimwa mubashi
nta munsi ushobora gukorana n'abatutsi kubera yuko abatutsi tugirana inzika kuva kera cy'ubwami bw'u Rwanda. Niyo mpamvu batashoboye gukoresha abashi benshi cyane bakoresheje uriya bitumwa ariko nzenze nani bareke nzenze n'umushi nzenze bisimwa na abantu bari mu magrupe y'amabandi yirirwaga akata imihanda iriya mu Rwanda. Ngwereze undi mushi wa unawe uri uri ariko mufite ikibazo. Ngwereze undi mushi uri muri M23 nawe mwene wanyu uri muri M23 arahita akubwira uko deja yaremye yuko ari abajura uri buvuge wese aramwita uko ari umujura aramwita ko ari umujura deja yabaronke izina banya abantu bakoranaga na Mudundu 40 urumva Mudundu umva baleke uso mu byuvuga ngiye rekanze ngo nano rekanze ngo bwizwe mandi muri gusto rekamubwiraho baleke pressure dashoboye bro no mureke baleke mubwire na sinzi niba batindi bambareka umushi ashobora ko wenda tana wenda simbizi ariko ngiye ndatanga yuvuze ko abashi bahoranaga inzika n'abatutsi nzi neza ko abashi bamuyomba nibo bita abatutsi bamuyomba babyarana abana muri icyo gihe cya kera n'ubu ngubu biracyahari. None uravuga ute ko mufitanye inzigo kandi muri ari banyukuru ko abahutu n'abatutsi bafitanye inzigo kandi ari abasore. None se abo ngabo dushobora no kubumva kubera ko nta n'amaraso y'abo batutsi reka none nsobanure neza abo bakobwa twafataga b'abatutsi ni abantu bari batwaye amata muri mu Rwanda bakaza kubajugunya hariya ku kirwa cyo ku Nkombo naho niho abapeshere abantu abarobyi babafataga baza kubyarana nabo ariko hanyuma iyo yavukaga ari umukobwa cyangwa akavuka ari umuhungu byagendaga gute? No ndakubwiye yuko ngo abakobwa bashinjwaga n'abashi babaga abakobwa b'abanyarwanda batwaye amada mu Rwanda nyine baleke turabizi ko hari imiryango myinshi yagendekanigitirira muri abo bashi ko nk'umwana wagenda agatabwa muri kukirwa yavutse umukobwa wamutaye njye atwite inda ntabwo babagazi niba ari umuhungu uri buvuke niba ari umukobwa. Iyo yageraga iyo ngiyo inda ikavuka umugabo akarera umwana hamwe n'abo bandi ubu yakuraga yarakuze yitwa umushi n'abana babyaye bitwa abashi noneho erega niyo mpamvu yavuze kare ngo bashyamubwira ngo asana Kagame. None bareke ngiyewe nakuriye ubushi data yakoranye n'abashi ikibeke ni narwo ibi banzurinde gatuba navukiye ikaziba ku bitaro by'abashi. Ibi bintu uvuze ni imitekerereze yawe ntabwo ari imitekerereze y'abashi. Nibwo bwa mbere numvise iri jambo yuko bafitanye inzika n'abanyarwanda ni wowe ubivuze nta wundi mushinga nabanye n'abashi ibukavu ahubwo se n'abatekereza kimwe na nyiringoma nyiringoma oya mureke izo bintu umuntu mujye mumuhetsa bareke ibi ni ibitekerezo byabo wenyine ntabwo ari ibitekerezo by'abashi nakuranye n'abashi nabanye n'abashi nabaye ibukavu. Nibwo bwa mbere numvise umuntu uko ari umushi uvuga ngo bafitanye inzigo ngo n'abatutsi. Ni wowe bwa mbere mbyumvanye. Ntabwo wari uzi ko abatutsi bafataga abami b'abashi bakabaca amabya bakayashyira kuri karinga yabo. Ntabwo ubizi.
ntabwo babikoreye nimba byarabaye ntabwo babikoreye abashi gusa nimba byarabaye babikorewe n'abandi banyarwanda baki ariko iyo nzigo uvuze ntabandi bajya ntawundi baleke reka nze nkubwire aha ngaho njyewe ntabwo ndi bwumvikane nawe sindi bwumvikane nawe na gatoya kuko ibyo urimo kuvuga nanjye navuga ko ari wenda wowe waba ufite urwango nabo ariko ntubiyasosiye n'abasi bose n'abasi bose oya ukuntu abantu baleke njyewe hano hari umugabo nabanye nawe mbana nawe mu rugo iwanjye urukumva w'umuci igihe cyose twabaga turi hamwe yanyitaga muyomba urukumva tubana mbana nawe mu nzu atarabona inzu ya atarabona ahwabo urukubyumva ariko nzakoresha uko nshoboye kose niba biba ngombwa bareke turi hamwe nca nzamuzana muganire azakubwira ko ibyo bintu ari imitekerereze yawe nyiri ngoma kwa babirigi tubita ko ari abayomba bacu kandi badutemye amaboko ubwo bisobanura yuko ari abayomba bacu ababirigi uzi igisobanuro cyo kwitwa muyomba w'umuntu nani bareke baneka ku rwango gusa we umuntu aba muyomba wawe byagenze gute bareke abakongomani bita babirigi ko ari abayomba bacu ariko se niko bimeze ibyo urabihuza ute n'ubuyomba bw'abashyitsi nyiri ngoma reka kubaza ikibazo urabihuza kubera yuko akabaza ikibazo abakongomani ubu ngubu ko bareke arimo kuvuga gutya nyiri ngoma akaba ari umututsi uyu nguyu akaba avuze ngo ntabwo bakorana n'abatutsi ubu nyiri tukananga njye ndumunyemera purize njye ndumunyemera ntabwo ntabwo ariko tuzi ko uri umututsi sibyo buretse iyo reka uyu mugabo yazamuye topike mugomba kumubwiza uyu mugabo ahubwo kugira ngo bareke kwitirira abashyitsi baratwanga itonde ibitekerezo bye by'ibintu nimba afite urwango rwo kwanga abo bantu areke kubyitirira abashi bose twabanye n'abashi nta ibyo ntibabivuga ni wowe ubifite uri ushaka kubitsindira abashi bose nta n'umuryango wabanye neza neza n'abatutsi kurenza abashi kubasubiza inyuma biragorana ariko njye bareke ikintu yavuze ntabwo nacyumvise niba kitari atari amagambo menshi wenda yasubiriramo nkumva oya yarakimaze none siko mwabitinze kingdom ejo bundi mu ntambara bise monseigneur muzihirwa hariya kuri nyawera abanyarwanda bamwishe kugira ngo abashi babishimye ko bishe mu nzihirwa baleke baleke none se bamwishe ngo ntibanze nyiringoma mbabare gasubiza njyewe baleke muri ubu buryo ubu ngubu muri amerika hari ikintu bita ngo kubwiriza ababembe ngo baramaranye bari kurugana bamaranye ubyumve neza urabizi ndabizi kujya ubikurikirana bya social media bamaze abajeni b'abahungu bari kurugana bamaranye ababembe none ubwo umuntu aroze undi bihita bivugwa ngo yewe banyarwanda yewe batutsi mwamaze abashi cyangwa ni umuntu wababona ukubangamiye wowe ku giti cyawe ukamwica ntabwo bihita byitwa ubwoko baleke usubana ko yapfa udekone abantu bazajya kubona kandi njye nyamufata w'umuntu w'umuntu wende mu disikuru ya muzihirwa wende mu disikuru ya muzihirwa usige gitari twajya kandi disikuru na sema kamo niye ni shamu munatuwiya sevuke ko wakwanza bukavu cyatwa bapenda baleke please twagiye gukura gapangwa mu rusengero yanze kugenda bashaka kumwica gapangwa w'umukristo utajya wa mu manyanga icyo gihe ni uko kwanza yajyaga navuga n'amajambo ya politiki y'izindi ntama zanjye
ashaka kwica tukira abana gapango bare gamutegurusi ngwafe nunda wa nta discrimination yabagaho muri Kongo ngokera kwa mugusa abarega bajya gashaka kumwica ni gute ngo ayoborwa ngo n'umuntu ngo umunyarwanda ibase Jerome Desiria gapango nje na premier église catholique bagashaka kumwica kugira ngo ntabayobora none ubwo ari ngo none se aho batari aho batabica ni he aho batabica ni he ko ashaka kube kwifatira abantu aho ngaho aho batagira ngo bande aho batabica mwebwe aho batabica ni he none bande nyine wumvise navuze gute bande nta wumvise kibazo cyane akarara gusa mvuga bande bande navuze bande oya yeko ndabumva ko ndarara se ko ndakubaza ikibazo bande aho batica abantu iho ndibaza babi ntago byitirirwa ubwoko umuntu y'umubangamiye muri na kisekeze ubu ngubu kuva wagire ku butegetsi ntago wamwira ngo nta muntu arenga imina ibyo ni umuntu umubangamiye we ku giti cye ntago byitirirwa bakasaye please ntago ibyo byitirirwa bakasaye bavuga ngo kisekeze yishe umuntu ntago bavuga ngo bakasaye bifite ntago nagira ntange inama nange azarasiruberwa ari umwami w'abanyamurenge nubwo yaba n'umwami w'abanyamurenge ntabwo abanyamurenge yose baza ngo azari asuruberwa ica umuntu cyangwa ngo umuntu cyangwa dokitere Bizimakara niwe ku giti cye please niyo mureka gufata ibintu mu byambale ku bantu bose ngo abanyamurenge nk'uko nakubaza ko perezida wa M23 wari umushi abashi bose ni aba M23 wowe ntuzi uyirwanya wowe baleke urwanya M23 si umushi mwene wanyu ibyo uri bubonye Mudundu Karanti nashaka amenya ari uwa Mudundu Karanti nta kibazo none se burangane nyine none se icyo gihe abashi bose bari Mudundu Karanti yari imwe ariko impamvu abivuga bafite ishingiro kuko muravuga mwenyine ngo mwese ngo muri batwirwane none se yavuze ibyo wowe uri twirwane ndiwe wowe niwe utari we bo muvuga mwese ngo muri batwirwane wowe uvuka ku we mwami w'abanyamurenge ntavuka uvuze ngo ntago ndiwe wowe uvuka ku we mwami w'abanyamurenge ntavuka oya ni wowe wampakanya ngo si ndiwe ninda uwe ngo nakugeje nabo nize kugira nakoje wowe nturi umunyamurenge wowe fana twirwaneho ndiwe ukunda twirwaneho je ndayikunda ariko twirwanaho ntabwo ari umuntu wese none wowe ntabwo wirwanaho reka birwanaho birwane wowe bitirwanaho ukaba wemerwa kwandusura kandi kwema sanja nagira ngo mumpe umuntu utumwe mvugane na Bareke umuntu utumwe gusa oya reka manga Bareke nanyizanye n'uyu mugabo uri uwumve nk'ibintu turi kuvuga agahita aza agasimbira ko twirwaneho hariho abantu barwaye bakwiriye kujya mu bitaro by'abasazi turaba turavuga ku bibazo by'abakongomani agahita yibwira ngo twirwaneho ihuriye he n'abashi n'ikibazo cy'abatutsi imagine iyi ni nka slogan ari kuvuga ngo repetition ya tous les jours kugira ngo ntabwo twirwaneho aricyo kibazo turi kuvuga turi kuvuga ku kibazo cyitwa ngo umushi cyangwa umutu muri Kongo ni ikihe kibazo cyangwa umunyamurenge ni ikihe kibazo ntabwo twazanye twirwaneho ntabwo twazanye nta n'ubwo turi kuvuga ntabwo tugura M23 turi kuzikoraho gatoya kugira ngo twereke perezida wayo ko ari uyu ese wowe bajya bata ari ugahita ngo twirwane gusa my friend njyewe nkunda twirwane nkunda gubino urumva ibyo bintu bibiri by'abanyamurenge ntabwo ngenda umupropaganda urumva neza ariko noneho turi kuvuga baleka yari byinshi tunazururwa ariko ikintu cyitwa ngo ikibazo ngo cy'abanyamurenge ngo bagiye muri Kongo ngo bashaka ngo kuyobora niho namwumvise ngo bashaka ngo kuyobora ngo Kongo ukagira ngo bo ngo wagira ngo ntibemerewe umunyamurenge ni umukongomani ntabwo Kabila yari umusore Lora Kabila mwamwishe Lora Kabila mwamwishe bande bamwishe ko yishwe n'umushinene wanyu yishwe n'umushinene wanyu wamurashe ipande niba wibuka wamurashe isasu ipande reka none n'ubwiza kuri reka n'ubwiza kuri reka n'ubwiza kuri warashe cyane kwa warashe ubyuza uresha abanyarwanda batazi Kongo njewe nziza irenzi na Kongo ngira umushi wa murashe ninde no aba muwe ngira umushi wa murashe ninde
Nagumuzi. Ni hariya kuri temple temple imbobero ni wabo toto toto ni wanza ko wo urumwe n'abantu bose dore mu abazi toto ni wawubira abantu bazi toto hano ngiye na kingdom kwa ko ni umuntu muri quartier ya toto ni ndaga papa we yari prefect wa city mulangaliro city itara ya luvungi n'umuntu muri quartier tuzi toto twese bamwitaga toto kati twabana nje nabaga muri castle urumva muri Saint Jacques uruvun toto tuturanye gutya ni umuntu ungana na grand frère kuzi ushabwo kinzo marabizi kandi kuvuga ko muzi toto mama yitwa Maria barumuna be nabakubwira nabakuru no nabashikire nabantu tuvugana nabo jusqu'à maintenant ubyumvire ngo yera wanze toto ni ndaga umungu wani ndaga we reka kuvuga ama vie privée vuga icyazana amahoro muri Congo nayo ba ama vie privée y'abantu turi kuvuga ntabwo turi kuvuga ibyazana amahoro muri Congo boss solo turi ama vie privée y'abantu ntabwo yatumarira ngo navuze iyo ariko ni kuvuga ku muntu w'umustari we ntabwo umustari ni kuvuga ku muntu wabayeho ubuzi nani Sanja reka ngicho mgira Bareke wangu washira muri nyuti gato Bareke haru wangu funga jamuri wangu shira muri nyuti gato Sanja ya merci Bareke duhurira hano kuri space twese turaba kongomani dufite uburenganzira bungana ku gihugu ariko hari kosa rimwe ukunze gukora kandi ritari ryo iyo uvuga nkaho watumwe na uri umuvugizi w'abakongomani bose ukavuga nkaho uri umuvugizi w'abashi kandi porta uri umuntu individi nkanje nibaza uko ugomba uzahindura ibitekerezo bivuga ati ngiye uko mbibona nuko ibyo mvuga ni ibitekerezo byanyu iyo ugakura gufata assembly y'abashi bose mutavuganye nkaho bose bariho bavugira muri wewe mu bitekerezo byawe message yawe uri butange kuri space igasa nkaho ari yabashi baguhaye ngo uje kutuvugira muri ubu buryo ibyo tubyita kwihanya yarinda ni ikintu urabizi uko abakongomani kese ugira akantu ko kwiyemera uragakoresha kandi nibaza ko ari mpitagiye ni ibintu bishaje kwintimida abantu nimuvuga nzabafunga nzabakirimanza njyewe urabizizuga umuvuga hano bampaye kuba ministre ndabyanga njyewe ndi umuinterprete wa leta ya Congo izo ntacyo bitumariye ntacyo ni wowe nimba ari akazi ni wowe bikeneye ariko ujye utanga igitekerezo nkawe utacyitirira abakongomani bose reka icyanyuma nakubaza ubuze yuko umushi umupadiri mbari umuweveke bishe ntabwo mbihakana birashoboka none warangiza uzitirira ngo ni abatutsi bose ubu njyewe mpuye duhuye nawe uri umushi bishe umushi tugahurira aho muri Amerika uri urashobora kumpora urashobora kunyica kubera wa mushi wa mweveke bishe wihorera babandi bamwishe urashaka ngo usubize
Yeah, go ahead. Bareke ngakomeza none usukana ngaza gukurikira. Yagira mu kwifunga. Uranyuba? Yego. Urakunga. Bo Urugufunga mic sinzi ikibazo. Microphone irimo kwifunga sinzi impamvu ni bishoboka ko telefone Akazi kabo binjire mu Bareke banze utunganye telefone yawe. Okay, namusubije none, reka musubize. Kingdom. Ntabwo abantu bose bahawe uburenganzira bwo kwica abandi bantu. Urumva? Icya mbere ibyo bintu ndabikubye niba utabyemeye mu bashi birimo kuko niba njyewe Imana yampaye ubushobozi bwo kuba kuri space nkaba mfite ubushobozi bwo kuvuga Ikinyarwanda nkavuga n'Igiswahili nkavuga mukanyumva nshobora kuba porte parole w'abashi urabyumva ni abashi bose ntabwo bahawe ubwo burenganzira bwo ayo mahirwe yo kuba kuri space niyo mpamvu nkubwiye yuko mwasikiye muzihirwa kubera yuko yari amaze gutangaza gahunda mufite muri Congo no nta mushi n'umwe nubwo batashobora kubivuga bareke ntabwo twakwemera gukomeza gukora amafusi angana gutyo ntabwo umuntu ajya apfa kuba ajya abyuka mu gitondo ngo aritokeje ngo abaye porte parole banyijomba cyangwa abanyamasisi cyangwa ba n'abantu bo muri Royale muri nanye ndwo muri famiye Royale my friend ahubwo Bareke kumuha platform ni kumwongerera baraga ni propaganda bakora ari kongera abanzi wacu oya namakosa bari kubona makosa barimo gukora kazamubwira tumaranye igihe kiresi ariko ubu ngubu ubu ibintu bajya bakuvugaho by'ubuguru byo kuba wanga ngo ari naba ngo ni abajyanama be bamuha amakuru apfuye atari ukuri ni mwebwe muri mu bantu bishi igihugu bafite imitekerezo nk'iya Bareke ismazose tumuze sumushi simwene wanyu ntabwo ari umushi n'umuki n'umuhafu uvanze n'abanyarwanda oh na numavu yeah I'm sorry for that generalize pavuga nzayo ariko
ni kwa vuganira abashyerega n'abaguna abashyerega ah njira nzi kwa rumuntu nzi kwa rumuntu sanjaka ha ha umunishinda umenye hano genda mose baturaye oya baleke wende to baleke baleke wenda umbikibazo baleke yaba yaragize baleke baleke kibazo yaba yaragize wenda hari umuntu yaba yarahuranye ndi yaba yarahuye nawe wo mu bwoko bwa wo mu bwoko bwacu hanyuma bakagirana ikibazo bamara kujyana ikibazo akagira umuntu oya baleke afite reka kugira umujinya agira baleke genda mu baleke erse de yagombaga kumwerera nawe icyama igiti kandi hari umuntu wiye bamukubise nawe nkubise nawe poste hari umujinyari ujya wumva ugomba kuba ari umujinya poste baleke yaje kuvuga avugira ubwoko nta nubwo ajya avuga ngo njye nka baleke ngo njyewe sanjake mvuga ngo njyewe sanjake ni umujinya wiye baleke avuga ngo njyewe ndi umwana w'ubwami wagombaga kuba ameze gutya baleke njyewe nzarwanya ikintu kitwa ngo wowe uri interprete wa guverinoma uwe interpretera ibi n'ibi baleke mbere cyo turahuza ariko kuvuga ngo wowe uhagurutse nawe nk'ubwoko ndabona ngo njyewe baleke kandi baleke n'ubwo ngo njyewe nk'umushi ngo twebwe nk'abashi ibi ni ibyawe ndi bimujya bumva sanjaki bamaze kumenya gahunda ya sanjaki wabaza ukabaza umuntu ngo ukora ni wabunda kubera ikibazo bari kurwana batazarwana mubaza ubotura amabenera biso bagiye kudutwarira ubutaka mwibaze twirwaneho biri kurwana na mayimayi umaze ubotura amabenera ngo ari gutwara ubutaka bwacu ubutaka bwanyu bizahere sinjye utanga ubukongomani bareke ya sinjye utanga ubukongomani ariko nemera ko ubwoko bwacu bwinjiriwe sindi buvuge nk'abatutse ngo barinjiriwe gusa ahubwo yaba bashi yaba bahavu yaba ababembe abari bo bose barinjiriwe kugezaho umuntu atakibasha kumenya umuntu wariwe rero ahubwira ngo tujye tugenda ngo tuvugire ubwoko ngiyende mvugira ubwoko runaka na ntekereza ko icyo kintu kitaba ari cyiza bareke wowe reka nkubwize ukuri ukimara kuvuga gutyo ngo ntabwo nta mushi wakorana n'umututsi tuzi ko leta yushyigikiye wo ku giti cyawe irimo abatutsi nubwo barimo bakaba bafite umurongo wabo runaka isahari none mwebwe uwo mwebwe nk'abashimwa mushyigikiye leta niyo mpamvu nshaka kukubwira abatutsi bose cyangwa se abashi bose ntabwo ba presenta nange se presenta abatutsi ikindi wowe ushobora kuba warinjiriwemo n'ibitekerezo byawe runaka byo kwanga ubwoko runaka bw'abatutsi reka mbivuge kuko numvise ufite urwango muri wowe bwo kubanga ariko abashi nk'ubwoko tuzi muri Congo nzi ko abashi ari ubwoko buzima kandi abashi ni ubwoko bwiza hatabuzemo nk'abantu bamwe na bamwe nabo baba bafite ibitekerezo byaba bipfuye ariko tuzi ko mu by'ukuri abashi ni abantu batajya bagira ibintu byazizane ahubwo ni abantu bicururiza cyane ni abantu bashaka amafaranga ni abantu ibintu byazizane ntabyo bakunda so rero bareke nshuti yanjye ihangane niba uzi ko wowe ku giti cyawe waba uri umushi wuzuye ukaba uzi ko uri umushi wuzuye uzagende wige iby'ubwoko bw'abashi cyangwa se ugende wige kuba umukongomani nyawe ureke gushingira kuri ideoloji imbi yavuye hanze y'igihugu icya Congo ikaza ikabibwa muri bamwe muri bene wacu niba uri umushi wuzuye murakoze sukarangaye reka ngusubize kuri icyo kintu ubundi se iyo murimo kuganira hagati yanyu abakongomani mubita abakongomani en general mubita iki tubita abakongomani
abanyamoko eh none se kokubera kubera iki mubita kwa abanyamoko kandi moko nyine eh kandi moko tudahuje ubwoko sasa duhuje igihe kuko ushaka ko nange tuhuza moko niba mukira none nkubwira abashyiraga ngenza abashi ntago ntugiye yewe ndi bano bantu bira ni ko Maria murwana kubwira abashi nango ko mujya muvuga nimi gani mujya muca mugishi tema urayizi wenyine ni kwambye madisi mu nakataka mu mas ngo wahugira ngo ibe usisengwagira unasabu unasabu kama mila kwa mbiasa ma mila kwa mila kwa teje kanja nago nago ndiko amarujua nagari kusoka nesu guys aliko sanjake ndashaka kugira ngo muzambwire bareke bareke ni muhuti kuko ibitekerezo biga no mushi wowe ugiye kumukora bareke ntabwo uwuye ntabwo ari umuti sukanangaye umushi arashobora kwivugira kanga no nawe ni wowe tumere zuko ntari wa mushyaye ntumere zuko ntari wa mushyaye ibi turimo kubona reza ngoko ariko aya na matiku umangu oya ibi turimo kuvuga nani mu bintu muba mu bintu by'udutiko reka mbwire sukanangaye muba bintu ngiye mu namwe ngo umushi ni kompata umushi yakora amafuti ngamufata ariko ibyo uvuga bibare kuvira kugaragaza burese umbenye none niba yanga abatutsi ubwo bireta bimugira umuhutu cyangwa bireta bimugira umunyarwanda cyangwa bimugira umugande ntiyo ryo kwanga umututsi udaho yakubwira ntabwo bashiwe yangane yangane nani sukanangaye ni nkuko n'umututsi yakwanga abashi yes ariko ntabwo bimukura ngo atari umuntu ntabwo muzi niba nahari nawe biteke uba kubwiye ngo washaka umushikazi mose arife washaka umushikazi njyewe oya bareke nane sukanangaye ngo wiki washaka umushikazi washaka umukobwa w'umushikazi umushikazi agira n'abakobwa beza cyane biwacu nashaka n'ubundi bwoko ubona abajije ari kumva washaka umushikazi ni kimwe kuko nashaka n'ubundi bwoko namushaka nyine kubera iki ntamushaka mani njye nakubwira nyine sanja kereka kubwira njye ntabwo nashaka umushikazi ni wowe ku giti cyawe njye namukubwira ntabwo hari ikibazo aho ngaho ntabwo mwabanye njyewe nabanye n'abashi navukiye aho bari iyo nkurira aho ngaho wenda nari gushaka umushikazi iyo nkomeza kuhatura nkakomeza kubana nabo ahari kuko bagira abakobwa beza njye nabaye ibukavu niho nakuriye indanga Grand Frere Kingdom none se muri famiye se kuba havukiye mwavuye iyo nta bakuru bawe barashaka ndetse n'ubushyi bawe oya bari bakiri bato twavuye bakiba ntawe ari bwashake ariko si navuga uko nta utashaka umushi ibyo mureke iyo deba tugaruke kuri gushaka ngo ashe nagira ngo bareke hari ikintu bari twari tuvuze aravuga ngo noneho ngo nuko ngo nkomoka mu bwami niyo mpamvu mbavugira no icyo bareke nimba nicyo bituma navuze wavuze ibintu biremereye kandi bibi iriya mitekerezo ya komine Minembwe ndavuga ngo nimba ari abakongomani benshi mwebwe abantu bo muri Kivu mujya kwensitira bari abayobozi badakomoka muri Kivu mukabereka ikibazo mukakibereka uko kitari mukagicurika kandi bitewe na n'urwango mwebwe mwamufite mukaba ari mwe mwegereye ubuyobozi babitakwira nawe wenda n'abandi muri mu bantu nafata nkaho muri ba rutwitsi b'igihugu uko mushobora kuroga abayobozi bariho batari basanzwe ari babi ariko bakabizera nkaho mwebwe mukomoka muri irya rejo ibyo mubabwira bakibwira uko ari ukuri kandi ari ikinyoma cyambaye ubusa bitewe n'urwango mufite muri mwe nicyo gituma njyeyo numva bitakwirabwa ngo ni advise wa perezida wareba ibyamutamika n'abandi bameze nkabo saje bamufunga Michael Ndugu ya mwegera abayobozi mukabatamika uru rwango mufite tukajya tubona ibikorwa n'amadesizi abayobozi bafata ari mabi abantu ntibamenye aho ava ni mu bitekerezo nk'ibi ufite uwo mu by'ukuri hari ibintu warize
uri mu gihugu kiri avance muri Amerika ariko ufite ibitekerezo by'ingweshe ingweshe iri kireke mu baturage Kingdom urimo kwibesha cyane kuko ibyo bintu bizwi n'abantu benshi cyane no muri famiye yanyu y'abanyamurenge hagiye hasohoka ubuhanuzi bwo kuvuga yuko Imana igiye kubaha igihugu na niyo mpamvu mutajya mwemera yuko haza solution itaciye muko babaha icyanyu gihugu niba ushaka kumugira yuko ngo ndimo amagambo akomeye n'ayo magambo harazi reka nkubwire ubuhanuzi murese maze baleke ikibazo baleke bemera ubuhanuzi bubaho baleke ngwaje ikibazo ubuhanuzi bubaho Bubaho kuko niyo mpamvu bafunza amasezerano abanyamurenge Imana ishimwe ko tugiye kubona igihugu none sanja kibile bito biyo kabina semekana ko sasa nani sanja banze mureke reka mbanze bareke ubuhanuzi n'abantu babutanga cyangwa n'Imana ibutanga None se nge nabwirwa n'iki ko ari Imana yabutanze niba umuntu aje None se ibyo abantu bose batanga ni Imana iba yabitanze nawe none oya nise nshatse kumubanzitonde icyo nshaka kumubwira nimba ari Imana yabitanze irabikora kandi nta n'umuntu wa Imana yabaha igihugu mufite igihugu mwari mufite ntabwo ari Imana ibenge bizore nico nashaka nange kukubwira none nimba ari abantu babivuga kandi bitari by'Imana ntabwo bzakaguteye ubwoba ngo bagiye gutwara igihugu hehe ntaho bari bugitware kandi uje wumvira muri context abantu bavugiramo none iyo uvuga reka nibanze baleke je lorako bira bye yabye James Kabarebe natahe mu Rwanda impamvu yatumye abayobozi bari babagarariye Kinshasa nabo bafata indege bakajya mu Rwanda impamvu ni bande bari bazo bagarara oya nambwira umwe wagiye mu Rwanda cyo gihe umugani uriya nani Moise Nyarugabo yari director wa cabinet ya Perezida Moise Nyarugabo yari Brazzaville oya yari director wa cabinet ya Perezida uyu nyine yari Congo Brazzaville yagiye Congo Brazzaville ibazo byabaye yari ari ku gahunda iri mu bikorwe ntabwo yari ariko abantu bose bari kumwumva Baleke nge ntago ndi kumwumva Bureke ufite amahirwe kubera utari umwumva oya nta kibazo nashaka mwumve Baleke mbwira umwe wari wagiye mu Rwanda n'uwo umwe wari uri mu Rwanda makutano na niyongera azamuke ndamuboneye kugira ngo yongera azamuke namwira umwe wari wagiye mu Rwanda tujye tureka kubesha tuvuge ibintu tuzi Saint Jacques mu Rwanda Moise Nyarugabo yari ari Congo Brazzaville ikibazo mba mufite nuko mutekereza yuko ibyo mukora mwibanga abandi bakavuga muba nitakuvuga ngo muba wembwira ati kana uwari uri mu Rwanda niba yari mu Rwanda ndakubwira ngo yemere none se uri mu Rwanda nta diskuri ya president Laurent Kabila wigeze wumva yuko amaze kubwira abantu ikibazo yumva nabi uzi igifaransa ukuntu yavuze ahubwo bizimakara bamuhaye misiyo yo kugenda guhemba aba ambasaderi bari mu mahanga kuko ari ministre des affaires étrangères arangije yari ari muri South Africa ntabwo yari ari mu Rwanda niwe wa declare kanjye abana b'abanyamurenge biri muri Kinshasa abana b'abanyamurenge biri problème yako tayi kusikira saka tusuko tunasema twese tuna uniedike na mimi kwedike binya ujui omwe bizu bakoresha na hano ubikoresha mu kuganira bizima karaha niwe muntu wa mbere wa declare ngo agiye muri RCD kandi RCD yarimo Perezida wa RCD sinzi ko yari umunyamurenge bari bawamba baonusumba harimo ba Jean Pierre Ondekanye sinzi ko batika arabasinzira ari abadahurwa ari abanyabyinshi ariko uyu muntu mwamurenganyije nje nta nubwo naza mwumva ibyahabaze none se bamaze kugera kuri goma ntabwo bavuze ko intambara ari yangani ntabwo twarenganyije ubuntu kubera ko utumvise ibyo oya njyewe nahise nzumva nahise nzumva none se bamaze kugera kuri goma kubera ko bahitiriye abanyamurenge y'umuntu uhari iyo ryonyine muvuze rirarirerekana neza icyo yari yavuze none se kubera ko yitiriwe abanyamurenge kandi atari bo bayitangije iyihe ntambara yitiriwe abanyamurenge y'icyenda n'umunani havuga gute shaka iryo jambo abantu bayitiriye abanyamurenge hari umutwe bita RCD
uko ndani waasi wa Wanyamulenge. Ariko se ubwo no kuvuga ngo aba uri kuvuga ibyo abantu batazi turabizi neza kandi ntabwo ari ikinyoma. Ibyo uzi nanjye ndabizi nawe je ndumu bebe ndumuntu mukuru cy'imyaka 40 ndabizi byose ibyinshi nabibayemo narabibonye. Mbwira ahantu intambara y'itwa Abanyamulenge. 98 ezi wundi za gutangira yatangiye kubera iki? Yitwa gute? RCD. RCD. Rassemblement Congolais pour la Démocratie. Harimo ijambo Umunyamurenge aho ngaho kwa atari n'ijambo ariko mwara nyine signification yayo nukwivuga ariko noneho mwebwe mwaramaza murayambara ntabwo mwayambaye bande bande nubu ngubu banzu byumve tujye tubwira ubwenge dutekereza nubu ngubu Umunyamurenge wese ni twirwaneho siko bimeze siko Umunyamurenge wese bavuga ati Umunyamurenge wese utari twirwaneho ntabwo ari Umunyamurenge siko bivugwa ariko Abanyamurenge bose ntabwo bakunda twirwaneho wabyo usubiye bigusubize kuri RCD nayo umuntu wese ari muri RCD Umunyamurenge ntabwo yari umuntu siko byari mesege none se kubera iki oya ntabwo tuvuga RCD imaze kugenda imbere turavuga igitangira sentima sentima z'abantu none se igitangira perezida wa RCD yari ntuza yari wamba dia wamba hanyuma uwari vice perezida yari inde yari Jean Pierre Ndekana Urabe watuva mu murara w'abanyabyishi wagiye akazavuga ngo bambare ngo RCD ngo kubera ko RCD ari kara iyo ni santima y'umuntu giti kimwe ntabwo ari abanyamurenge oh erekanje erekanje ngubwire je cyo ge nanje narirubuga abanyamurenge bose ntabwo ari abihangane yeso abanyamurenge bose ntabwo ari abaporo urabyemera ko abanyamurenge bose tari abaporo ubu ngo twe dufite n'abisilamu twebwe twavuze turi abakatoliki wacu uri kujya kure kugira ngo ujijishe abantu bari kumva wowe vugisha ukuri ntabwo ndi kujijisha ndi kuvugisha ukuri bro oya ukuri kwawe reka kuko ukuri kwawe nanjye kubwira ukuri harimo aba bose uri kubona aba bose uri kubona bari kuri bari bahari burese emve turi abihangane M23 ni abanyamasisi ariko barayitira ngo n'abatutsi bose kandi atari bose bande bayitirira sukana ngai cyangwa se yabandi tumbeshere oya nyine ndivuga nje nayitirira ngo ni yacu cyangwa ukayitira ngo ni yacu cyangwa uzi icyo kintu uri kuvuga ni nacyo kibazo twagiye tugira cyo kuvuga ngo umuntu ateje intambara akayitirira ubwoko ndi wayirwane ku giti cye ahubwo izo ngibyo iyo niyo ntambara yo kwirikorwa aravuga ngo ntago intambara ari iy'ubwoko intambara ni icyama njyaho ngo ndi kumwe ako kantu nanjye cyo nicyo mbashaka ariko apana kwita turi kumwe nawe 100% ariko umenye ko RCD bayitiriye Abanyamurenge kandi atari bo bayiteje atari bande nyine urumye kandi uragarutse kandi kubyara ndi kubaza kuri Inventa ko y'Abanyamasisi ati hoya ni bya bindi twebwe tugira ikintu twareba abana bacu bose bari kugenda mu kintu tugeze kuba kwari cyacu ntabwo RCD yari y'Abanyamurenge RCD cyari cyama cy'abakongomani kirimo abakongomani bose ubyumve neza twari dufite abati abajamari bafite amayisikoti b'abashi b'ababende b'abaki ibyo ngibyo ntabwo wavuga ngo ni Chris mu madistasi mu makoyi mu maplatuni harimo abana b'abashi n'ababembe n'abati harimo amoko yose ariko twebwe urabizi ko twa kwitika nsambara ni kwa kagigi iyo ni indwara turwaye hariya ni kwa kagigi hariya ni mu kwakuze hariya urabizi neza amakanisa ko twa kwitika gutyo urabizi neza ariko kuri abantu mu rujijo iriya ntambara ya RCD yatangiye kubera iki yari ihe koze yayiteye ngayevuga gusa utubwire impamvu imwe gusa yatumye iriya ntambara ihamye koze yayiteye ubanze uyumve neza koze yayiteye ni iy'abantu babiri bagiye bakarwanira plateau bakayigeraho i plateau y'ibyo kurya barinubira kuri plateau y'ibyo kurya urumva ndeku bayigeraho bakayishwanira bamara kwishwanira wa muntu kubera ko ari umunyabwenge reka kuja mu migani vuga ijambo kuri ndi nduje mu migani kuko abantu ndi bazi mana yanje
umwana wese ku mugongo ntabwo naye komeza wamara hakabamo kubera ko twebwe bara nyeto akayawe sanja en sanja ke ntabwo ari kumvikana ahubwo makutano natubwire nawe arahamya ko nta mushi wakora n'umututsi yewe usije n'umushi n'umututsi usije n'umututsi kuko batutsi n'abahutu no bagirana ibibazo n'umuhutu barakorana nta muntu udashobora gukorana n'undi nta n'umuntu utagomba gukorana n'undi none bareke amagana rero bareke ibitekerezo bya bareke wazanye ico gitekerezo ntabwo muzabisiba mu mateka nubwo mwashaka guhindura na Sanja kireka mubwiza ukuri Sanja la vérité c'est tumaze kumenya yuko uri already connected ku rundi ruhande kandi amateka ntabwo uzayahindura uko byabaye muri Congo amateka turayazi nta muza abantu bose bazacyaho ariko amateka ya ziriya ntambara nta uzayahindura uko niko barayitwitiriye iranatwikirana tumara atari ni yacu bareke reka nkubwire kuwe abantu bayitiriye abanyamurenge ni abantu bameze nkawe Sanjake yakubaje ngo BM23 kuyobowe n'umushi perezida akaba ari umushi ubungubu twavuga ko ari abatutsi ariko bite nuko mwanga abatutsi wowe ubwawe urabivuze ko ari inzigo yanyu mugeraho mukambika abantu bose ikintu kimwe bakitirirwa intambara ziri hari rero none se sukananga iyo president avuze ko ariko Kievide M23 ariko Kievide atari uriya Bertrand Bisimwa atari ndanga ntabwo abaye wowe ko Kievide president se ninde ni simwebwe mu mujyana na makuru ni mwebwe mwitwa ngo muturukara ya ahubwo nani bareke ngo yene ngo nani natakaye mbabarira ari numvise ndi uraje fata umwanya nandi ko nange kubaza nani bareke niba perezida avuga ko M23 ariko Kievide ko ntakintu kirimo bikuramo bisimwa muri mu buyobozi bwa iyo M23 kuko icya mbere na mbere reka tuvuge kano kantu niba perezida avuga ko M23 ariko Kievide kandi yamaze kumenya ko M23 ihari akumva ayo magambo yonyine harimo kwivuguruza harimo kwivuguruza niba M23 si umuntu M23 ni organisation rero organisation ibaho ikagira n'izina ahubwo se niba ariko Kievide ikuramo Bertrand Bisimwa kubera ko ari umushi igasigamo make akavamo Bertrand Bisimwa umushi okay iyo avuze ko M23 ariko Kievide ibyo ashaka gusobanura ni ibi abashaka kuvuga yuko ngo ibyo M23 ibigaragaza ari ibyo barimo kurwanira ntabwo ari ukuri haba hari abandi bantu babaha amagambo yo kuvuga ariko ntabwo ari ibintu biba bisohotse mu mitima babatutse se niba babisimwa ari muri babatutse ntabwo ari uko afite umutima mwiza wo kurwanira abatutsi nuko arimo kurengera inyungu ziwe ntabwo ari inyungu za mwene biba bisobanuye ko ari abatutsi nicyo biba bisobanuye none se ko kandi bavuga ariko namwe muri kumurenganya kandi bavuga ngo abatutsi no bari kurengana muri Congo kandi ariko bavuga wowe ku giti cyawe ntabwo barengana
icyo ntago ari kibazo wombaza icyo ntago ari kibazo ngo baravuga wowe gukicyawe ntago barengana nawe ubwawe nyine urabyivugira none se urakukimbaza gute ya nje ngo baje kibazo we ntawe kwa maoni yawe bararengana reka ngusubize bararengana kandi twi wabuze ngo kandi twivugira kandi nawe kuramo none okay none twese tuvuga en general turarengana none nimba turengana igisubizo nikihe kuri wewe sinzi ko bana amerezo umwe ndagusubiza ngo makunyisoze nane sanza none wo James no taravuga araza gufata umwanya nako ndabizi ko ndwaye uburwayi bita ngukuri icyo cyo muzamfata mu masayidi bari abazamfata mu masayidi niko mumeze nje nta sayidi nimwingira bro ibiri kumwumbwira ngo umaze kubona ko ndi kuri de l'autre côté kubera ko uyu munsi twaganiriye niko nteye I'm just like that I will never change. Oh ya njya nkubona mu masteti y'abanyarwanda uvugira abanyarwanda. Ndi kuvugira abanyarwanda. I don't understand. Masteti y'abanyarwanda naye y'umuntu uvugira. Waruri mu masteti hari uvuze uko adashaka kuba bavugiye abandi. Please ngumbabareze ravumera. Reka nigare na Baleke. Baleke nje nawe tuganire. Masteti y'abanyarwanda what do you mean by that? Mu masteti y'abanyarwanda no kuvuga yuko kuko abanyarwanda iyo ngiye mu masteti y'abanyarwanda bakamenya yuko utari umuntu uvugira SPR bahita bakuvana aho bakavuga yuko uri igihano ariko ariko banyirukana nico kibazo wowe wumva yewe none ukuntu ni bakurekeramo ukaba banzonze muri Sanjake ntabwo yanga umututsi kandi mu masteti y'abanyarwanda ntabwo habaho umukwanga abatutsi rero nujyamo uri kuvuga ngo abatutsi bazagukuramo kana ngarika kuri sinamika magambo reka njye subiza ndi mu mukuru mfite ubwenge ndi subiza reka nkubwire Baleke ndakubwira ukuntu nteye njyewe ntago nzangoje kurwanya ubutegetsi bwa FPR njye ntago nsanye ikibazo n'ubutegetsi bwa FPR ikintu kimwe ntajya nemeranya na FPR ubanza ubyumve neza njyewe nkunda Perezida Kagame nkura mbivuga ntabwo njya mbinyura ku ruhande ntanubwo ngira n'akantu k'akantu uza kuvuga ngo mfite isoni zabyo njye ndamukundira mutwe n'umutekinisiye ni umuhanga urumva utabizi utazi n'urukwavu ko ari rwiza ariko azi ko ruzi kwiruka kuva mu masipesi y'abanyarwanda aba bapeti benshi bamwe narabazamuye hano bagira abafollowers benshi baje bamusangana benshi basanga sinjya mpinduka njyewe niyibuze ku bagore nkumburi kumurenganya ndamuvugira ubyumve neza iyo uvuze ku gihugu cya Uganda nkumburi kukirenganya ndakivugira M20 urabizi ko ntari umufana wayo iyo babeshe ngo yishe abantu mfite amakuru ko itishe abantu ndavuga ngo muri kuyibeshera mayi ubyumve neza babeshe ngo yakoze ibi hari abana bari bafashwe kubwegera baravuga ngo bishwe ndavuga ko ya ntago babishe baza kuboneka ubundi iyo ni mayi uwo ni njyewe twirwaneho ndi umufana wayo iyo bari kuyibeshera ibintu nyanza nkarwana n'abantu bayituka kuko nje nibuka umunsi nari nicaye twabuze aho dufata twabaye abagore tutari abagabo hagahaguruka umugabo bita makanika agahaguruka akagenda twese abo abafana gumino bafana twese twabuze uko tugira twari turi mu ndibuka umunsi twari turi mu nama ahantu ndi Montreal muri Canada nahagurutse ndavuga ati uyu mugabo muhaye inka n'umugabo n'abandi bavuga ati turazi muhaye natwe ni ukubera yarakoze ikorwa kandi benshi muri bo bamwe ni abafana ba Gumino abandi abafana ba Twirwana unyumve neza njye ntabwo ngira n'ikibazo n'umuntu wa Gumino njye ntabwo ni umupropagandiste brother yewe mvuga uko ibintu mbibona numva ko ikibazo cyakemuka nk'abakongomani benshi muri twebwe turi abapropagandiste ntavuze ibyo ukeneye cyangwa nkumvuga ibyo kanaka akeneye yumva ko nafashe uruhande umunsi bazuza bakabesha ngo kanaka ari gufasha abangaba kugira ngo yabakure muri ibi bintu nzaza nkubwire numva ko ari ikinyoma nzaba ati uri kubeshya aho ngaho duhita duhura ugahita wumva ko ndi kontre icyo gihe uhita wumva ko turi abavandimwe navuga ibintu njye ko mbyumva wowe ugahita wumva ko nabaye kuri site y'abanzi na komi na kote ya munguna ngana munguna te ngana rubaka ya solo njye mvugisha ukuri ntago njye kino data siza ndaze imbere yo kwafa arambwira ati nyuma y'ukuri ntabwo ndi ugabo wubaho udakoresha ukuri ntabwo uzabura umugabo mbusimu
nje nago ndo umpropagandiste mu buzima bro ni Saint-Jacques okanisike zelangana tunayo na tunamutuna okanisike ba congolais balinga ka Paul Kagame ba congolais so na mobe muri bye bibi iyo kutuzimeza mu rwanda rwacu tujya tubona abandi nakwereka ama video y'abandi bakongomani babasha cyangwa bababembe bakoze bari gushima Kagame bagatuka guverinoma ya Congo ntabwo urayabona ndabisubije yabona kubera ko wowe ubi Swahili uba muri system uyu munsi ukabona abashima y'imbere ukabona batuka y'imbere si spontaneo reality wa umuzi ariko nta munsi n'umwe baleke wowe uri umwami w'abashi cyangwa uri porte parole w'abashi uyuvuga nkawe njye mvuga nkanjye njyewe Saint-Jacques amafuti yanjye ibyo nkora mbikora njyewe nasima amagambo yanjye nabo bati nkubuze njyewe ntavuze ngo kwa ntawe nyomvuga kwa mvuga njye nkanjye ejo n'ejo bundi batazavuga ngo abashingo banga ngo abatutsi cyangwa ngo abashingo Saint-Jacques ninde wagize Kagame porte parole arakunda na numwe na ahonga mitamba contre ahonga mitamba kucya hagarara akavugira abatutsi kandi nta wamubwira kumwe nawe ntago ari porte parole w'abatutsi si umwami w'abatutsi ubyuze ni president w'u Rwanda w'igihugu cy'amoko yose abo mu Rwanda ntago ari porte parole w'abatutsi ahonga ndi kumwe nawe ariko nanone nawe ntago ari porte parole w'abashi ubwo ngo ndi muri generation ya kabiri ngo yabashi ngo yari ubwami bw'abashi none ugeza ugasa nka wakunumye ukabacyaguranye wabashi ukaba nka Bobby Wine wabashi bira mu Baganda Kingdom ngo bakunumye uzaje bavugira oya no bwami bugira umuvugizi ubwami bugira umuvugizi wabwo iye Bobby Wine yari kuvuga nta ngo ageza nka Baganda Kingdom aza Buganda Kingdom aza nkawe cyaguranye akavugira Baganda abanyankore abahima biru abahima abacyuri amukwesa biuganda nakoza kuvuga ngo jewe nka from Baganda Kingdom please unafanya kama kosa moyo kitu jeni batu wanakutana ile masema sema ni ubaguzi au chuki inakwaga mwenye ni wanu wanaleta tani wafuga ngo ujama ni umuhutu wahungiye kubera ko wanagize n'amahirwe yani kwambere bale kibazo nabugisha kongomani munyawe na mali tasema usijali papa sikia weye njene mirakuru mushi mia kwa mia ijana kwa ijana njene nkunaza ngo nkubambi kubwoko mubashi hari umuntu ushaka kwanga abatutsi mubabembe hari umuntu ushaka kwanga abatutsi undi akabakunda mubashi naho hari wabanga nakabakunda akabakunda ibyo ndabyeme njene ntago njye ndi kasuku mugongo kasukuri w'umubembe uvugira leta y'u Rwanda nge nabwo ndi kasuka umugongo njyewe ndi Saint-Jacques kuvuga ngo Baleke ashobora kuba afite ibintu byiwe nkawe ntabwo naza mubambikiza ubwoko mu buzima bwanjye ntabwo nabikora ibyo bintu kubera ko utumva ibintu kimwe nanjye iyo niyo ndwara twagize za kasuku mu mutwe tuba ba kasuka umugongo benshi iyo umuntu atumvikana ibintu nkawe hari bamwe banyandikira noti wowe ahubwo ati mama wawe yagutoraguye muri za Kasai Occidentale akubyara mbanuza kubera ko ntabwo uyu munsi uri kudufana ibyo ngibyo ni abo mbita bakasuka umugongo uri kumva ça veut dire mu kurangiza kwanjye ujuza nka Baleke uvuga ati maoni yangu naona vitu kama hivi mchango wangu ni huyo uko ntekereza ibintu nibi ntago ndi umu porte parole ntago ndi umwami ntago ndi njyewe Baleke w'umushi ariko utavugira abashi bose mvugira abakongomani bose en general urumva ikindi rero papa ntago umututsi n'umushi 4ARC4 bagirana ikibazo umututsi n'umushi nibo bantu bari kole kurusha andi moko yose muri Congo kureko tanjya cyayo na mateka ya kera na mateka ya kibazo njewe mbana ndase aya mateka ya kera wo warajura ya hindura Baleke Baleke ya hindura njewe mbana uva njewe mbana nabashi hano uziko baba mu Real kureko aba francophone cyane mbana nabashi nibo bakiriya banje nibo bavandimwe banje nibo bampamagara muyo ndagara tukuretse ndagara intoryi zari ibintu tukuzari intoryi
ubyumve neza kubera ngo ko bazi ngo ndi bazi gusa ngo uyifeti wini bitosi uyu wakwete umuyomba ubyumve neza ibyo ngibyo byawe urwango rwawe ufite kubera ko uri umupolitisiyen nk'ukuntu ugiye bifata nka bya bindi muntu aza akavuga ati ati cyari imbere ubutegetsi bw'u Rwanda urumva nawe ni kabwe ibintu uri gukora ibyo mufata nka politiki njye ntabwo nkwanga ntabwo ndi bubikwangire ni uburenganzira bwa ariko ntufashake gufata kwambara abashi bose ngo abashi bamushe njo basheri betu njo batubenye tunapimwa na kasamusi tubadanganye akanga ukiona mwishi mwenye anakuambia kama iko sheri wako maake anakudanganya na mbaleke ibyo turimo kukubuza no kukwiyama nicyo nicyo ngicyo kuko uko wowe utekereza si ko abandi batekereza please kuko nta bushobozi ufite butekerereza umushi mugenzi wawe niyo yaba ari murumuna wawe muvukana murumuna wawe muvukana nta bushobozi ufite bwo kumutekereza bwo kureba ibiri mu mutima we imbere ibyo rero urimo kuvuga rwaba ari urwango rwawe wowe wifitiye muri wowe urushyereza abandi ba abandi bashi peyezi icyo kintu cyo ntukiveho urwango ruba mu banyarwanda byo barakuka n'urwango bashaka kukina urwango urasikia bareke ikibazo cyawe urumva umunsi ugahita wiji ugahita wifata mu bashi bose twavuze wowe nawe twavuje abasi ntabwo turimo kuvuga abashi bose turi kuvuga bareke nka bareke apana abashi bose iki kibazo ufite wowe uribonamo urimo umbese imbareke uri ureta urimo guhita wibaramo abashi bose ukaba ndetse bose bakurimo nyiransibura ese yumva ko ari nkawe nyiransibura abashi bose ntabwo bakubiye muri bareke kandi amafuti ya bareke ntabwo twayasme amafuti ya bareke ntabwo ari asosiye kuba ku bashi bose ntabwo uza hano ngo utuke umuntu cyangwa ubwire umuntu nabi ngo tuvuge ko abashi nabita bintu byama ngo RCD ngo karaba iyo ni imyumvire iri ni imyumvire y'abanyamurenge ni imyumvire iri hasi James Patumwa makinga ntabwo ari umwami w'abanyamasi makinga ni makinga none se niba atari umwami kuba mpaye umwanya asaba abantu akabambira James Patumwa James na Patumwa sala murakoze nanje tangira icyo nganiraho ku byo mwagiye muvuga ari ikintu mwavugaga uyu niba ari nde wavuze ngo Perezida Tshisekedi yavuze yuko ngo emventi ari ku kivide bivuze yuko ngo hari abandi bayiri inyuma ku ruhande ariko ntekereza yuko byaba asa nk'aho ari ukurenza uburari cyangwa se yaba yarabivuze wenda mu buryo bwa propaganda kuko amezi 14 bamaze Kinshasa delegasiyo ya IDPS baganira nayo babacumbikiye mu mahoteli ntabwo yaganiraga na kuki vide aramutse yaraganiraga na kuki vide byaba ari ikibazo ikindi bijyanye n'ibi byano byagiye biba muri Congo en general uzanye propaganda yawe ya M23 ariko mwabiganireho ibyo ngibyo mwabivuze kandi ntabwo ari wowe nani sanje aje kwamamaza ubutumwa bwiza wowe nawe kugafata bufate ntabwo nakuvugiyemo reka kumvugiramo ntabwo ndi ihembe ryo kuvugiramo cyangwa microphone please sibyo ntabwo nawe nakuvugiyemo nta nubwo ari we host sibyo mwongere ko ryo kosa ikindi ibi byama byagiye bibaho yaba za AFDL, RCD n'ibindi abantu baza bakabifata amakosa yaba yarakorewemo bakayegeka ku bwoko urwo ni urwango rudafite icyo rushingiyeho EDR umuntu ashobora kugira gurupe ya rumwe akaba ari uyihedinze ari we hedi wayo niwe yitirirwa
ibi byamo byose byagiye yontekereza ko za kaede de recharge zazo na papasi zazo n'ibiki byose ntekereza ko nta yaje uvuga ngo twege tuje papasi yacu ari kurwana kugira ngo umututsabeho cyangwa se kumurwanira oya bashobora kwiganzamo bakabasenge James nuko kandi mubeshya ndetse nkavuga nawe mureke James asoze please mukunge mayi fashe nko mu magambo arambuye RCD ntago twakumba mu mututsi sibyo par definition magambo arambuye ntago twakumba mu mututsi abaye bayemo atari bisimwa wenyine harimo Bertrand Bisimwa harimo Jean Marie Runiga harimo Nzenze harimo nabandi yes nakubwiye ko ari amabandi se tu nta kindi kintu warabona kongera nakubwiye ko abo bantu ni amabandi none se hari umushi ubazira ubwo bubandi bwabo hari umushi w'umucuruzi urahunga w'umuturage usanzwe ushobora kuzira abo wita amabandi tekereza tari ko bimeze ntabwo bishoboka bavuga ko bari kugwanira abashi reka jamu tasoze bareke naye mu 23 nayo 23 23 mars na mututsi ndi kumva maho ngaho urumva ni 23 mars na CNDP ari Congrès National pour la Défense du Peuple nta jambo mututsi riri maho ngaho muri iyo definition sibyo rero urwo rwango muzana ntabwo ruzigera rwubaka igihugu abe na gatoyi iyo abantu bashatse kubaka igihugu habamo gutekereza neza abantu bagahuza ibintu bakamenya ngo ikibazo ni iki umuzi w'ikibazo ni uwuhe ese ikibazo twagicukumbura kigahera mu muzi kugira ngo ibibazo bikemuke abakongomani bagire ubumwe abantu bagiye kuba James dukore Marcos uyu ninde noneho mukagira bana parese kumvugiramo ukagira inkuru none yo nibyo bigomba kubaka igihugu naye umuntu aje hano akabona mwebye ngo mwakoze ibingibi mwebye mwakoze ibingibi n'ubuhe bwoko muri Kongo butagira umutwe w'inyeshyamba butigeze ugira umutwe w'inyeshyamba izo za marimari zose amoko zikomokamo ayo moko ajya agirirwa nabi kubera ko bafite umutwe wa marimari reka da ibyo tubona abatutsi bagize umutwe nibo uwo mutwe w'ikibazo muri Kongo yose bikaba ikibazo abantu bagahohoterwa bakagirirwa nabi rero soza niba dushaka kubaka igihugu hamwe dushaka kucyubaka mu buryo bwiza muzaramba intambara zikavaho abantu bose bakaba bamwe nuko tudatangira kwitana ba mwana ngo abangaba nibo bazanye ibi aba nibo bagize batya aba nibo bazanye bagize batya ahubwo tukahera mu mizi ibibazo uko byatangiye nuko bimeze abantu bakabana bakagira cohesion nationale cohesion du peuple urakoze okay noneho ruke urabyutse arizi kubona abatipe bagira ngo bajye baroga mane uziko nasinzire nk'umapfuye hano ngo nzibyagenze bite ona gusigiye space ndasinzira ndakubyuka ntabwo yasinzanywe amatabu yo mu bwabasi nzanywe amatabu ngahibaze mu iki cyana si mu Rwanda ngiye sangira nawe uruke ngawufata umwanya okay icyambere ndabanza mbwira uyu mwana ko ntambwe mu itabi itabi ni nyobwa n'abagabo so rero we niba arimbwa ntaryo ashobora ni nyoya yasa so hari ikintu James avuze avuga ngo
ngo nta giye na kimwe ngo yigeze habaho umutwe w'abatutsi. Ibyo nanjye ndabyemera. Ariko nanone nta giye na kimwe abatutsi barahagarara ngo bamagana abantu babashimutirize. Kuko barabashi bose mwavuze. Nta giye na kimwe bajya baza ngo bavuge ati twe tuje kurengera ubwoko bwacu bw'abashi. Oya. Niba ari nzenze agenda wa mugani nka nzenze ari niyo mpamvu bareke ari kuvuga ngo ni amabandi. Niba ari bishimwa aragenda kibera aho ngaho nka bisimwa. Niba ari nde uwo ari we wese aragenda akavuga ati njyewe ndagiye. Ariko iyo umuntu ahagurutse akavuga ati njyewe ndi kurwana kubera ko bene wacu abatutsi bene wacu icyo tucyongerewe bahejejwe mu nkambi wananyuze ukaza ukavuga ngo ntabwo ari bari kurwanira. Icyo gihe nkwishyiraho akabazo kubera ko nawe waba utibwiza ukuri. Iyo umuntu avuga ati njyewe nta kindi kintu kinzanye ushobora kuduhereza nk'umuntu wabivuze ibyo bintu wavuze ngo ari kurwana be nabo baheze mu nkambi. General urankunda ngenda subira mu magambo yavuze baheze mu nkambi cyangwa aravugaga abakongomani na bene wabo nasubire muri ayo magambo ya urankunda we ubwe yigeze noneho agera igihe baramubaza bati se FDR arivuye hano yaravuze ati FDR ritumariye abantu FDR ariko ivuye baramubajije ati FDR iramutse ivuye hano warekeraho kurwana aravuga ati njye nabireka. Yego turi kujyana. Yego M23 ejo bundi itangira baravugaga uretse uretse ni kontrere y'abatutsi kubera ko yavuze ngo FDR irangije ivuye aho ngaho donke nandi moko imaltretement none FDR ubundi abantu bajya kuyirwanya ni bande none FDR nta bandi bakongomani urumva bavuga ati iratubangamira nge naguhereza yewe fact z'abandi bakongomani bandi moko barabivuga icyo ndacyemera ko barabivuga noneho buretse gatoya sibyo Je suis un peu plus de temps. Nibugira ngo ndakubeshye umbwire ngiye mbizane bikine ubyumve. Ariko nari kugusubiza aho ngaho. C'est mon peuple ça veut dire ntago de met. Non, we yaravuze ngo moi je suis un tutsi je dois défendre le tutsi. Eh bana zana yo archive ndabwe. Ils sont maltraités. Mumba ndagweza amafaranga mbere ngiye ngo bagabo. Please. Ah amafaranga. Uzane nta kibazo. Harone reka batugura twese oya bureke gatoya nzanye bureke oya iyo statement nkunda yarayikoze ariko arete kumuvugira magasoza nasoza ariko iyo statement nkunda yarayikoze ariko cyo arimo kwirengagiza hari kibazo bamubajije nacyo turaza kukizaho nyuma. Okay. Statement de wangaje kurwanira. Reka buretse gatoya sanjaka. Aho ntago yaje ntago yaje kurwanira mutangire kuzana ibibazo mu mutwe. Niba twaje hano muri space tubatwaje. Ya Lucas nikomeza, komeza. M23 ejo bundi yeguye intwaro ivuga ati dukeneye ko bene wacu bataha. Niba ari article ya kangaye mu masezerano ya M23 ya 23 mars. Dukeneye ko bene wacu bataha. Iyo niyo ufata mu yandi yose ayandi yose kubera ko yibagirwa ubundi uzi impamvu itumye mvuga uzi igitumye nzamuka ngo mvuge ko ari James mwebwe muraho gusa mu muri mutuntu tw'ubukonflikti nazi yo muba muri kubuturumbura mwarangiza mugatangira kujya mugi ngiye igitumye nzamuka ngo mvuge ni ukubera statement James akoze niba agenda ukora indi statement ndongera nzamuke. Okay. Sinzi impamvu iyo umuntu atangiye kuvuga ibintu numva mutangiye kuzana ibintu by'ibibazo byo muba mufite mu mitwe yanyu. M23 ejo bundi itangira yubura intambara yavugaga ko abatutsi bari maltraite na FDLR ndetse ko hari genocide iri kuba genocide y'abatutsi
ama video ari hanze igicanga abasirikare bavuga bati duhagaritse genocide tutsi de tutsi ibyo bintu twabirwanyije hano twese hamwe tuvuga tuti nta genocide ishoboka muri Congo rero nje icyo nemeranyeho na James nuko abatutsi ubwabo batarimo bafatiye imitwe ngo bavuge bati rero mugende munye kuturwanira ariko izina rya gitutsi rihora rishimutwa buri munsi ari nayo mpamvu abatutsi b'ubwabo bakabaye bahaguruka bakavuga bati no nkuko muheto yahagurutse n'abandi bose bagahaguruka cyangwa na nyiringoma n'abandi bakavuga bati no ibi bintu biduteza ibyago biduteranya n'andi moko kandi twebwe nyirizina nta nyungu dufite muri izi ntambara nicyo nicyo cyatumye mvuga sanzaka ntago nigeze nshaka kugira ngo wenda ngo nge gushyira abatutsi mu bibazo cyangwa ibindi bindi murakoze ako niringo kwa mentioning ibyo navuze baretse nkamugira kandi musubizo wa gatoya ngasoza fata iminota 2 nta kibazo kingdom arakurikira yes rero rukene nago uko abantu bazaje bahaguruka bagashinga umutwe nago ubwoko runaka buzaje buhaguruka ngo turahagurutse ngo turamaganye ngo ibiki nibiki muri amoko muri zireberio zose zaba mayimayi nibiki hari ubwoko na bumwe muri Congo butagira bamayimayi abo bamayimayi se iyo bahagurutse bagashinga umutwe aba ari umutwe wo gufasha leta cyangwa ari umutwe uri kontre na leta usibye ubu ngubu babaye abazarendo bakagirwa abareserviste ariko na mbere yose abamayimayi yari umutwe w'abahinzi yari imitwe yubaka yari imitwe y'iki ntabwo ari imitwe kuko byanga byakunda iyo umusivile afashe imbunda byanga byakunda bari kontre na leta sibyo kuko umategeko yose abaho ntabwo umuturage agomba gufata imbunda leta ni igomba kumurindira umutekano ariko iyo mayimayi ijo ngo biroze bishambuke bafite abo bitirirwa warumva ababembe niba ari bo babiroze bishambuke niba ari abasurero warumva bahaguruka bakavuga ngo twe turabyamaganye ntabwo uyu mutwe ari uwacu kuki se abatutsi ari umutunga urutoki gusa uragomba kwamagana ngo umutwe runaka ibyo ngibyo niba ari umutwe waje niba ari leta ifite responsibility iyo leta igomba kurwanya uyu mutwe ariko ntabwo umutwe ugira ufate no mu Rwanda FDLR turamutse tubyise twabyita mu bundi buryo wenda reka tute kubivuga twese tubiziranyeho ariko ntabwo leta y'u Rwanda nyirizina ufate FDLR ivuge ngo tubyatiribiwe tubishyize ku bahutu oya barayirwanya nk'ayo ubwayo ni na tera barayirwanya ntihagire umuturage n'umwe ufatanya nayo nawe bamufate bamufunge ukwe ariko ntabwo ari bishyire ku bwoko salamu alaikum kingdom badukirize intambara wowe intambara iri umuntu asiga akajya kuryama agakanguka agasanga igihari rukeni wese ni mwaramutse cyangwa mwiriwe twaherukanye ari uyoboye space wowe warugiye kuryama none wakangutse urakomeza none aho warakangutse ubona intambara izahagarikwa nande none se ko barinshinjije ngiye no kugenda ndari mutegera urayisigara ndari uzo ku munsi umunsi nyije wagira narira ni mane yemvuye mu kazi reka reka ngira icyo mvuga muzo kuri nagize agahinda nababaye ubu niho umuntu ari hagenda wenda amenya vec space ni nziza ugenda umenya bimwe mu bibazo bikomeye igihugu gifite urabona Kongo kubera ubunini bwayo gandere yayo ikuntingana abayobozi b'ibihugu ba Kongo ntibamenya Kongo yose bitewe naho yakuriye ntamenya imico ya cya gihugu y'amareje atandukanye akabaza ibijyanye naho yakuriye situ abanyakinshasa noneho iyo bagiye kuyobora mu miyoborere yabo mu buryo usanga begera bamwe mu baturage bazabiye ubucanga abayobozi kugira ngo bamenye ibyo muri ibyarejo zindi bo batari bazi ahantu nabone yuko ko ifite umwako nuko abayobozi batomba ku bantu haba bipresenta nka Bareke nka bari ababandi bose ubona baba depute uri udepute babitakwira n'abandi bo muri Norukivu bameze nkabo ari abantu bafite urwango mu mitima yabo sinzi inkomoko yarwo shaka kuba rufite impamvu kanaka bakegera za leta
bakayinspira bakayiha ibitekerezo bakayigira inama uburyo ishobora gukora iby'iwabo none tukajya tubona leta iza igafata amadecision amwe adakwiriye tukabishyira kuri ba bayobozi batangiye bitewe abantu basobanukirwe uburozi baruzwe gutuko uyu muntu atigeze amenya aba muri rejo atayiza aya madecision ameze uku yo ya division bayafata bayakuye he aya makuru bayakura he atuma bayobora muri ubu buryo niko na bamwe nkaba babitakwira na n'uyu bareke uwipresenta nk'umuyobozi w'abacatari nawe muntu ubera muri Amerika ariko bakajya kwegera leta bayiha makuru atari ukuri bakaroga igihugu nge mbifata yuko aba ni bamwe mu bagacura bwenge baroga igihugu bitewe n'imitekereze mibiri mu mitima yabo iyo ba leta yakagize ikagishaka abanyabwenge bakunda igihugu bashaka d'assemblée y'abaturage apana babi b'inzangano z'ibinyoma zituma igihugu gihora gisenyuka sinzi inyungu baba babifitemo uretse gutwika igihugu no kugira ngo cyake umuriro umuntu wakoze icyaha aho ngaho nibaza uri muri Amerika n'ahandi ku isi umuntu are ahanirwa icyaha cye yakoze ntabwo ubwoko buriha icyaha cy'umuntu yakoze ngo bujye kugihanirwa ngo kubera mwene wanyu yavuze iri jambo mufitanye amasano mugomba kubihanirwa mwese icyo si icyo gihugu sinza aho kiba n'izago bikomeye kubona dufite abantu nkamwe mufite imitekerereze ubitwa ko ari abakongomani nibo ndetse bakanita uko ari bo bakunda igihugu bakajya kwegera n'ubuyobozi bubo baha inama nk'izi bareke ugende wisubireho ntabwo uri mu bariho mu bakunda igihugu reka ngusa irinda soze reka freedom soze reka nani reka freedom soze nagaye ibitekerezo byawe ndetse numva birababaje mu zukuri nimba nico gituma nakubajije wowe uvuga ngo uvugana ikinshasa n'abayobozi urana hari abandi mu bakongomani bafite imitekerezo nk'iyawe urambwira ngo mu bakongomani benshi niko batekereza nahise ngira ubwoba nagize ubwoba buteye gute nimba dufite abakongomani benshi batekereza nkawe igihugu gifite ibyago bikomeye cyane Imana ifashe muhindure imitekerereze nk'iyo ufite niyo yonyine izatuma igihugu ishobora kugira abantu kivamo abalidere beza kuko murashuka rimwe na rimwe mushuka abayobozi nk'abari batazi kivu batazi imibanire y'abantu no mwabageraho mukabespira ibitekerezo bipfuye bigatuma bashobora gufata n'amadecision atariyo murakoze cyangwa baleke akajya kugira inama leta akaba ari wibwira ngo mufate ibi byemezo uko mbizi ko uri umu intelektuel leta yakira amagambo yose ariko ntabwo ariko yose uko abantu bavuze bahita bavuga ngo ukuntu ukuri ubu wowe dushobora kuvuga ngo wahereza inama ngo leta ngo ya Uganda cyangwa y'u Rwanda cyangwa y'u Burundi akaba ari wowe ubahindura mu bitekerezo byabo ukumva ko baleka ariwe wahindura guverinoma ya Congo simba nagusubiza yego ntabwo sinabihamya ijana ku ijana ariko nakwereka ibimenyetso bisa yuko leta ifata amadecision ihereye ku bantu bamwe nkaba si bareke navuze wenyine navuze abafite imitekerereze nk'iya bareke nimba ubundi umuturage cyangwa umuyobozi ushobora kuba wahaguruka avuga ngo perezida w'igihugu yantumye ubuyobozi bwantumye iyo speech nkayisohora mu gihugu kuri media bwa buyobozi butantumye butigeze bumva iyo mission
ubundi ubwo buyobozi bugomba kugufata bukaguhana kuko ubu icyambere ubu bubesheye igituma none wa muntu umubonye ko yabivuze ntahanwe ntakurikiranwe ku maspiti yakoze mpita nkonfirma yuko bwa buyobozi bwa mutumye ndaguha urugero bitakwira none ndeke navuze abameze nkawe bitakwira asohora speech izo yavuze warabikurikiye byose avuga yuko atari muri holiday ahubwo ari muri mission ya leta ibyo avuga byose abivuga ko watumwe na leta nuko uvuga ni rutwitsi mu magambo ntiyubaka ntasora amagambo ahuza abaturage atuma abaturage babahamwe ahubwo we ni umuriro yatsa mu gihugu niyo mpamvu namuhuje na Bareke nimba umuntu yarabi uri andani uyu nari mvuze ninde gica nimba ya bitakwira igituma mbere ntabwo yari umudepite yavugaga atari umudepite ba aronka promotion bitewe n'ibyo avuga nk'ibyo nejo wabona uyu yatubwiye kare yuko bamuhaye kuba umuministre arabyanga bishobora kuba ukuri cyangwa bishobora kwiyemera kwiwe ariko nimba bitakwira ntabwo ari byiza uri gukora no that's not good yeah ute ubyiri gukora ntabwo ari byiza warurya cyo bivuze kitari cyo rega wowe waruryamye twagumanye na bantu ibyo yavuzeho ntiwaruhari sinzi nimba ntabwo aguhakaniye ko ibyo mvuze ndiyo mubeshera nicyo gituma wowe intervenye gutyo twari kumwe n'abandi hano ibyo ndiyo mvuga ndasubira mu ibyo yavuze no bareka arahari yarahari twari kumwe hano wowe niho ukizuka niyo mpamvu umuntu yagiye kujya kwisobanura umuntu yagushingiriye ntabwo ari ibintu byiza bareke urukumva bareke arabizi nanjye ubwanjye ko nta kibazo mfitanye nawe uri kubyumva ariko nanjye amagambo yavuze hano yashokize pe ntabwo ari bwo nicyo gituma rukena ashubije kubera we ntiwari uhari iyo uhaba nawe ntiwari kubaza reka nsoze muri ubu buryo igituma yagize shoke no kubona yuko imiyoborere ya Congo ishobora kuwa mu mutego w'abantu benshi bafite imitekerereze nk'iya Bareke niyo mpamvu nibeseye ku muntu utari umudepite icyo gihe wavugaga kingido gatoya rukeni Bareke yabaye nka cyagiye avuga ngo impunzi zagombaga kwicwa kuko zitwaye nabi ntabwo ari Bareke nishukabivuze mutabishyira kuri Bareke byose reka nisoreze icyo navugaga giteye inkeke mu gihugu dufite ikibazo kubera abantu Congo uyu muyobozi dufite cyangwa leadership ihari ni leadership iri populisme noneho yakira abantu batari bakwiye kwakirwa n'umuyobozi bameze nk'aba n'abandi nk'abari babitakwira n'abandi abo bakayinspira ibitekerezo by'aba extremiste bafite urwango rwabo noneho bakarushira muri leta ikagera ikagifata amadesiziyo mabi yibwira yuko iri sovinga ikibazo biturutse n'abantu yakira baronka amapromosiyo bitewe kubera yo nayo yakoze amakosa yubakira kuri populisme ejo bundi nakurikiye ijambo rya Eveke Gapangwa yaravuze ngo Tshisekedi agiyeho twaragiye turamwegera turamuganiriza tumwereka yuko ubu ngubu ntukiri wa wundi wari mu Bubiligi umuturage cyangwa iki uburigala uri umuyobozi w'abaturage bose b'abakongomani ugomba gufata abaturage bose ba Congo kimwe nk'umubyeyi bamugira inama nk'abantu bakuru ariko yarangije avuga ngo uyu munsi ngize amahirwe yo kongera kubonana nawe namwereka yuko nagira irindi jambo rimubwira ritanu kuko yaramudeseje ni ukuvuga inama yagiriyeho n'abantu bakuze ahubwo afata izi nama z'abantu bo mu muhanda bafite ibitekerezo bipfuye akaba arizo ashyira mu bikorwa igihugu kigasenyuka
nicyo nashakaga kuvuga bareke ugende witekerezeho urwango ntirwubaka igihugu ndetse no kwihora nimba ari umuntu wakugiriye nabi ukaba wumva wakwihora ku batutsi bose ibyo bintu ntibyubaka igihugu ni umuvumo ku gihugu ugende na ufata umwanya utekereze wenyine igihugu cyubakwa no kwihangana no kubabarirana none tukaza